birabaza ko iyo uvuze n'umwana nkuriya ungana nabo byaye sugira ashobora kuba ngana wenda n'ubuheta bwanjye cyangwa ubuheture ashobora kuba ngana n'umuhungu wanjye gatatu. Iyo uvuzwe n'umwana nkuriya rero utazi uko wasenze naho wasengeye reba nawe tugomba kwera muri 1984 yari atari yandabaho wenda we tajye mubwire kuri ya mwana mu bavuga ubutumwa bushake niwe wamburiye uburyo arananira ndakaraba kuko ntagirwa inama ntahugurwa yego ntushobora kumubwira uti dore Imana yaguhamagaye mwana genda utya icyo yakinaniyeho singiro yananiye genyine nubwo nari umuyobozi ku rwego rw'igihugu yananiye n'imidugudu yamuyoboraga na paruwasi kuri yavuga kuriya aratenzwe ari nyuma y'itoro muri paruwasi ya Remera nibyo rwose ntabwo bimeze oya nibyo biranga ari igihe yaje Nyarugenge aravunda ngo yicare ku ruhimbi kandi yasinze abadiyakoni babibera amaso baramusora sinari impari ariko iyo nkuru yaravuzwe yego ibyamuvuzweho byinshi ubunywi bw'inzoga ubusinzi busambanye ne byinshi rero nk'umushumba gena rinkibawurwe niyo ntama twatakaje kumva rero yazanzamuka ari njye atera ibihosho bize kuriya naravuze ntuwiteka we hari icyo ushaka kurura mwana iri ni ishyano ndapfuye kuko ndi umunyiminwa yanduye icyo ni kimwe kandi nkaba ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye kandi amaso yanjye abonye umwami w'iteka nyine ngabo nshuti zanjye mwumva ijambo ry'Imana murumva ko ngaha Yesaya yatakishwe nuko ubwe ari umunyiminwa yanduye kandi ko atuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye bivuga ngo ikibene data biravuga ngo nubwo tukiri mu isi tugituranye n'abanyabyaha nta kundi twabigeza nta nandi twajya. Bakunzi b'Iyobokamana TV muraho neza kandi murakomeye turabaramukije mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mutumenyereye ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha gukorana nabo ivuga butumwa. Murabona yuko twicaranye n'umukozi w'Imana kandi turabashimira cyane inkunga zanyu mugenda mu dutera ibitekerezo ndetse no mu bundi buryo bwose butandukanye n'ukuri muduha feedback z'uko ivuga butumwa rikorerwa ku Iyobokamana TV hari umumaro rigira kandi rwose dufasha bikanatuma turushaho gukora neza. Reka rero tuganire n'uyu mukozi w'Imana kugira ngo tugezeho nyine nivuga butumwa yateguye. Pastor mwaramutse neza kandi muraho neza? Mwaramutse neza. Amakuru meze turashima Imana turongeye n'ubundi tubahaye ikaze ku Iyobokamana TV. Murakoze cyane umugisha. Narimo mbwira abantu ati turabashima yuko tugenda tubona feedback zivuga butumwa dukora. Namwe hari wenda feedback mubona zituruka mu musaruro w'uyu muhamagaro wo gukorera Imana cyane muri iyi minsi muziko muri gukorera nyine kuyobokamana hari abantu bari kwahembukira wenda bakaha feedback yuko Imana iri migende ikora imirimo n'ibitangaza. No kuri ndimo ndabibona ndimo ndakira abantu abagisha inama ku by'ubugingo ngo babyuke bari baraguye abakira umwami Yesu bwa mbere yego ari byo twita kuvuga bwa kabiri mbese ndakira abantu benshi umunsi nakira abantu benshi kandi ndashimira Yesu ko ubu buryo yabushyizeho ngo dukorere Imana muri ubu buryo. Amen. Abantu bari barahembuka ukuri yego. Pastor hari umuntu ushobora guhinguka ku kiganiro ari mushyashya ku Iyobokamana n'ubundi ntabwo twabura kubabwira ngo mutangire mwibwira abantu badukurikiye. Nitwa Pastor Michel Zigirinshuti ndi umugabo wubatse navutse mu 1966 nubaka urugo muri 1988 mu kwezi kwa karindwi hanyuma mbyaye imbyaro 10 hariho abana 8 nakira agakiza muri 1979 mu kwezi kwa 8. Yego ndi umukozi w'Imana kandi rwose numva mbikunze. Imana yarampamagaye si ibintu nishyizemo sibyo nihaye numvise umuhamagaro 1980 umuhamagaro urangerageza nanjye ngugerageza unsuzuma kugeza ubwo nemerero ubu ntabwo nshidikanya
gukorera Imana ishimwe. Imana umugisha. Amen. Ati umuhamagaro urangerageza nanjye nkugerageza ubundi maze kuba icyaremwe gishya maze gucurwa neza Imana nyine inkira ahabona ubundi nemera kuyikorera. Ati ni byinshi mu minsi yashize ariko pastor wenda ntabwo tunshaka yuko turi buze kubitindaho ariko kandi nabwo abantu bakurikira social media hari ibintu twagiye kubona tubona biratangajwe n'umwe mu bigeze bavuga butumwa mu itorero rya ADPR cyangwa no mu yandi matorero avuga ibintu bitandukanye. Pastor Zigirinshuti Michel umuhanuzi, Pastor Zigirinshuti Michel ba ADPR igeze mutenga, pastor avuga ibintu byinshi bisa n'ibikritika cyangwa nibishaka kwereka abantu yuko mu by'ukuri umuhamagaro wanyu waba ukemangwa. Biriya bintu mwarabibonye mwabyakiriye gute? Muri make ni wenda n'iki mwabivugaho niba byarabagezeho? Narabibonye ariko mbibona atari njye ubyiboneye ku rubuga, ahubwo mbyohererejwe kandi ababinyohereza umuntu wa mbere wabinyoherereje yambwiye ati ndababaye ko uyu mwana yakuvuga amagambo angana gutya. Ndabyibuka naramusubije ndamubwira nti uyu mwana ni mumureke yitukire, niko Dawidi yavuze. Umunsi umwe uwitwa Shimeri mu mutuka nawe n'uwitwa Adoniya avuga ati nimureke bitukire hari igihe kizagira Imana basubiza igitutsi bantutse. Niyo mpamvu muri Zaburi za Dawidi rero mu risanga ngo igitutsi bantutse aba ari bo gihama, ngo urwo bancukuriye aba ari urugwamo. Ibintu uriya mwana yavuze njye ndibaza mu myaka afite we niyo mfite ntiyanankurikira n'ubwa 20 habe mu kuvuka habe no mu muhamagaro. Nibura umuntu uvuga ibintu byawe burya ukaba washishwa ukikanga n'umuntu mungana urungano rwawe uzi ibyawe neza. Niba njye ubwanjye narihamirije ko kuva mu busore bwanjye kugeza ubu nshaje nta wundi mugore nzi sibye mama w'abana banjye. Ibyo uriya nabikubye na 0, ikintu cyose kubye na 0 ikintu ka 0 nabikubye na 0. Byagize naho abantu bambwira bati mujyane muri RIB. Ndavana hoya erega ndumushumba ndabwendega ndumushumba ntabwo nafungisha umukristo ngo umukristo nagera mu buroko umuriye sange ngiye kumubohorayo muherayo imbabazi. Ningirirwa ubuntu Imana izamusange yihane ari hanze ubuzima busanzwe. Icya gatatu cyatumye ntakomeza cyane, Bibiliya iravuga ngo imitima nitabacira urubanza muratinyuka. Sinzi icyo yise gutengwa ngo umwaka wose naba wose ndamura umwaka hanze inyuma y'itorero. Sindamura umwaka nta kiri funguro ryera. Wabyumvise? Keretse yambeze isengero zikinze. Ariko sindigira ntengwa muri zira ntambara nababwiye mu buhamya bwanjye ariko kugenda natanga ubuhamya. Ndabyibuka juste urugamba narwanaga rwari ruri rwo kubeshyerwa. Urumva rero kubona ubundi umbeshyera muto mu myaka kubambeshye bakuze aho ngaho nk'abantu uvuga mwakumva ikintu. Niba narigeze kubeshyerwa n'abakuze hari ikigamijwe twabyumvise ngahagarikwa no mu mirimo donka mu mirimo aha ndagira ngo banteze amatwi batandukanye guhagarikwa mu itorero gucibwa cyangwa gutengwa kandi rero nuko banavanga ari Kinyarwanda ubundi gutenga ni Kiswahili gutenga ni Kiswahili nayo Kinyarwanda nyacyo no guheza noneho niba narigeze mpagarikwa mu mirimo sibyo kugira ngo ibyo abantu bambeshye bigenzurwe akumura kumvise nyuma yo kugenzurwa ngarugwa mu mirimo sibyo uyu munsi none ndi umukozi w'Imana mfitaho ntanga ifunguro ryera mfitaho nshingira ubukwe mfitaho nsezeranya nsengera abana donc inshingano za gipasoni zikora nabaho imyaka ibaye 41 sindashyirwa inyuma y'itorero ngo ntengwe ashwe ibintu by'ihamirije hanyuma ibyo yavuze ntagenda bizamukurikirana nagirane icyakane nababwiraho wenda kugira ngo tunakiveho sinshaka kukivaho cyane. Ndabyibuka nigeze
nyobora ivugabutumwa yego ku ishami ry'ivugabutumwa muri ADPR nibyo. mu nshingano zanjye nari mfitemwo abavugabutumwa b'ubushake bose nkagiramwo abahanzi ku giti cyabo, ariko na mbere y'uko nshingwa iyo serivisi kuyibera umuyobozi nari umuvugabutumwa b'ubushake, abantu barabizi benshi ndabimazemo igihe kirekire. ndajya mbabwire kuriya mwana mu bavugabutumwa b'ubushake niwe wamburiye uburyo arananira, arananira ndakaraba kuko ntagirwa inama, ntahugurwa. Yego ntushobora kumubwira uti dore Imana yaguhamagaye mwana, genda utya genda utya genda utya. Icyo yakinaniyeho singiro yananiye jyenyine nubwo nari umuyobozi ku rwego rw'igihugu, yananiye n'imidugudu yamuyoboraga na paruwasi. Kuriya avuga kuriya aratenzwe, ari inyuma y'itoro muri paruwasi ya Remera. nibyo rwose ntabwo ariko bimeze. oya nibyo biranga. Ari igihe yaje Nyarugenge aravunda ngo yicare ku ruhimbi kandi yasinze, abadiyakoni babibera amaso baramusohora, sinari impari ariko iyo nkuru yaravuzwe. Yego ibyamuvuzweho byinshi, ubunywi bw'inzoga, ubusinzi, busambanyi ni byinshi. Rero nk'umushumba njye nari nkibabajwe n'iyo ntama twatakaje, kumva rero yazanzamuka ari njye atera ibihosho bimeze kuriya. naravuze ntuwiteka we, hari icyo ushaka kurira mwana. ndakomeje no kwanga kuvuga izina rye, sindishaka kurira. Imana ibamugisha, icyo navuga gusa. Okay, natwe nta byinshi wenda turi buze kubivugaho kuko reka twikomereze ivugabutumwa. Uyu munsi noneho pastor mwaduteguriye iki, muratubwira iki? Ariko wenda abantu baba barabonye bere ziriya nkuru ngira ngo baba basobanukiwe ho gatoya, nubwo tutaba tubitinzeho. Ni nacyo mpamvu natwe tuba tubibajije kugira ngo twumve avi yawe, se ubabibonye ute, niki wabwira abantu? Ngira ngo ibyo wavugaga wari uri mubwira abantu ngo bamenye ukuri nyakuri. Nibyo buriya bari babibonye barasobanukiwe. Udasobanukiwe yazanyibariza ubwanjye ubwo nakira amatelefone, biroroshye cyane. Udasobanukiwe yazambaza ubwanjye nkamubwira nkamuhomya nkamuganiriza. ariko bumvuze bike kugira ngo wa mugani hatagira uhera mu rungabo ngo avuge ati kuze pasi bumvuga ikintu pe aricecekera. Iyo umuntu bamuvuze ikintu akicecekera gusa, abantu bagira bati ya rata buri afite ka culpability, afite mu karumoru atari makano. Ntako mfite rero na gato, umva ndi imbere y'Imana, mfite ubuhamya bwiza imbere y'Imana, washaka ubwangiza no kubutokoza ubwo Imana yaniye yamwikurikiranira. Ako gembanye neza n'Imana. Imana nishimye cyane. Abanteze amatwi bumva ijambo ry'Imana, nimumenye gusa ko mbanye neza n'Imana. Si mu bihe bya none gusa no mu byashize, nubwo mwumva nageragejwe n'intyo ariko sinaguye. Ntabwo naguye kandi nta cyavuzwe cyari ukuri, nta na kimwe. Yego. Ahubwo wena hari n'ingingo yavuzeho avuga ngo mwebwe umuhamagaro wanyu ngo no kwigisha ijambo ry'Imana, ngo ariko ngo mwigize ngo abahanuzi ngo kubera igihe. Ariko nyamara nahawe feedback n'abantu benshi bavuga ati ariko pastor iti hari bamwe bavuga ati hari ibintu nzi yahanuye hari ibyo. Urakoze cyane. Vraiment nkubwije ukuri uko niko nangiye kuvuga. Nangiye gusubiza mvuga ngo abantu banzi twabanye. Niyo mpamvu natangiye mvuga nti birabaza ko yivuze n'umwana nkuriya ungana nabo byaye. Sugira ashobora kuba ngana wenda n'ubuheta bwanjye cyangwa ubuheture. Ashobora kuba ngana n'umuhungu wanjye gatatu. Yivuzwe n'umwana nkuriya rero utazi uko wasenze naho wasengeye. Reba nawe tugwe mwuka muri 1984 yaratari yandabaho wenda we abo twasenganye mu masengesho, abanyumvise mu materaniro bazi ko iyo umwuka w'Imana mpaye icyo kuvuga nkivuga kandi byinshi Imana bisohoza. Yego. Nareke gukina n'iby'Imana ijye nkoresha. Nabyihura abo twakoranye umurimo barabizi. Pastor reka twikomereze noneho rero ivuga butumwa ry'umunsi. Noneho mwaduteguriye ibiki, muratubwira iki? Murakoze cyane. Iyi minsi ya nyuma yuko dukora kiriya kiganiro cy'ubushize icyo twise buye. Yego. Buye ritari mu ntoki z'umuntu. Buriya nyuma yaho nibwo nahawe ijambo, ariko abatwumva amatwi ntibagira ngo ni ubuhanuzi komutera. Iyo ni ijambo ry'Imana bisanzwe. Nahawe ijambo rivuga ngo Imana igusuye
ukayihishurirwa ntiwasigara ukuri. Nuko nguko Imana igusuye ukayihishurirwa ntiwasigara ukuri. yego. Ntabwo waguma uko wari uri. Okay. Rero hariho abantu benshi tugiye kuvugaho Imana yasuye. Urumva gusura icyo twita visite mu gifaransa, Imana y'ubwayo igitegura uruzinduko. Imana nishimwe cyane. Amen. Igitegura uruzinduko ikagenderera umuntu ifite ibyo igamije, ifite ibyo ishaka kumukoraho cyangwa kumukorera. Urwo ruzinduko rwayo rero, impamvu navuze ngo igusuye ukayihishurirwa, nuko hari umuntu isura ariko ntamenye ko yaje. Niyo mpamvu nakurikiranira amagambo erega abantu bene data mba nasenze Imana. Donc Imana ishobora kugusura ariko wowe ntumenye ko yaje. Ibyo rero bisaba iki? Bisaba ihishurirwa, ngo yihishurirwe. Mu magambo tugiye kuganira ibyo birazamo. Ntabwo rero waguma uko wari uri. Ibyo ngibyo bikoze yagusuye ukayihishurirwa yego ko yaje ugumukure. Wow. Imana nishimwe cyane. Amen. Urabona mpereye kuri Aburahamu. Reka nsome igice cya 18 cy'Itangiriro. Ndasoma ku murongo wa 17. Uwiteka aribaza ati, Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora, kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye. Ahangaha ni igihe abamarayika bari bagiye kurimbura Isodomu. Noneho baragenda bageze mu nzira, bageze mu nzira ngo basanga Aburahamu yabategeye ahantu hitwa mu biti by'imyeroni bya Mamure. Niho yabategeye. Nsobanurira batwumva ko biriya biti by'imyeroni ni ubwoko bw'ibiti, ariko ahantu hakitwa Mamure. Kariya kayira rero bategeyeho nako bita chemin privé cyangwa route privée kajyaga iwe. Aha mbamenyeshe ko muri icyo gitondo cy'uwo munsi yari yatonganye na Sara, bapfa Hagari nibwo yari atwite yanda Aburahamu yamuteye. Batonganye bamupfa, Hagari arigendera, aratoroka aragenda. Ariko none Aburahamu izo ntonganya nari kuzihanganira, ava mu rugo yigendera gutya ngo hunge nk'urusaku rwo mu rugo, yicara ku byo by'imyeroni. Aho rero niho abamarayika batumwe Isodomu kurimbura Sodomu bamusanze bagenda n'amaguru. Noneho aringingira kunyura mu rugo iwe, barabimwemerera, banyura mu rugo iwe, ababagishiriza ikimasa cy'umushishe, babakorera imitsima, bararya, bagubwa neza, baranezerwa. Bibiliya niyo mpamvu igaruka mu Baheburayo ikavuga ngo ntimukirengagize gucumbikira abashyitsi, ngo kuko hari bamwe mu babacumbikiye bacumbikira abamarayika batabizi. Burya baba barengeza kuri Aburahamu. Donc yabacumbikiye nk'abantu bisanzwe, abajyana nk'abantu bisanzwe, bagenda n'amaguru nk'uko yagenza cyangwa uko yagenza, bambaye uko nambaye, naho kumbi ni abamarayika. Imana ishimwe cyane. Bamaze kurya no kunywa, ubwo nge mbona muri kino gihe cyacu, reka mvuge ngo bari basenze isengesho ryo gusezera cyangwa ryo gusabira urugo umugisha. Muzi ko iryo sengesho ribaho. Nibwo hamanukiye mu ijwi ry'Imana, kuko nta wundi nyiraryo, rivuga ngo undi mwaka utaha nk'iki gihe tuzakugarukaho Sara abyara umuhungu. Imana nishimwe cyane. Amen. Imana nishimwe cyane. Amen. Hallelujah. Amen. Aha hantu hagize akabazo, kandi iyo umwigisha burya bisaba ngo wibaze ibibazo mu mwanya w'abigishwa. Yego. Niko pedagogy ivuga. Yes. Ugomba gucreatinga questions, ukibaza ibibazo abigishwa bakwibaza. Yego. Cyo kiba cyiza cyane. Bituma ibibazo byose abigishwa bakoza rero basanga bifite kandi bifite ibisubizo. Okay. Niba ikibazo kivuga ngo abantu batonganye mu gitondo ku gasuruko, mu masaha y'ine z'agasuruko,
couple yatunganye ikabona amashyitsi mu masaa sita n'igice abashyitsi bakabonwa n'umugabo bamusanze ku muhanda akabazana mu rugo arabizi ko uri bubakira arinde n'umugore kandi mu kanya ntabwo bamenya bari bameranye neza none bizanyemo iki abashyitsi ku rundi ruhande ni ukwirarira k'umugabo ariko ndabyibuka ko bamaze kuvuga iryo jambo haleluya amen umuntu wese harebye yavuga ati ariko se buriya abantu batubanye mu gitondo ni gute abashyitsi babahanurira ibyiza igisubizo Imana igusuye ikakwihishurira ntiwagumukure yego Imana ishimwe amen nta muntu ukwiye kwibaza ngo kuki abantu batunganye saa 4 saa 6 umugabo akazana abashyitsi umugore akamufasha bagafatanya kubatekera reka barafatanyije ngo barafatanyije pe ngo barabatekera barabagaburira bagiye guhanura kuki nta hantu tubona bababwiye ngo ni mwature mubanze mwature yewe mwiyeze amakimbirane mwiyeze intonganya zanyu nuko bamenye ko Imana yabagendera très bien nuko Imana bagendere barihishurirwa birangiye presence y'Imana amen icyambere ireba icyo bapfuye icyo bapfaga suko bangana yego bapfaga ko isezerano ritinze rimaze igihe yego bapfaga ko habaye bombi bagize nk'igidayeri umugore yoheje umugabo kuryamana na Hagari none yarasamye ubu rero icyo twakemura kigaba gikemuye byose reka dutange umwana hano amen tusa nibyo bapfaga nibyo reka dutange umwana muri uru rugo birabikemutse haleluya amen ikibazo kiraba gikemutse n'ubundi gitera ikibazo hano turakibona yego reka dutange umwana hano twemere ku mwaka utaha hano azahara umwana w'umuhungu ibi biravuga iki rero biravuga ngo Imana igusuyuka yishurirwa Imana nishimwe yimenya ibyawe byose imenya icyo yakosora bikabikosotse burundu imenya icyo yakemura bikabikemutse burundu Imana nishimwe cyane amen uwo tumutambukeho tujye mu gitabo cyo kuva ibice 19 kuva ibice 19 ndahera ku murongo wa mbere ngire ku wa 9 nshobora kutayisoma yose nkisomera ku wa 9 andi magambo nkayavuga ariko ntasomye igice cya 19 umurongo wa 9 haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati dore ndaza aho uri ndi mu gicu gifatanye kugira ngo abantu bumve mvugana nawe maze bakwemera iteka ryose Uwiteka abwira Mose ati dore ndaza aho uri ndi mu gicu gifatanye abantu bumve mvugana nawe maze bakwemera iteka ryose Mose yarahamagawe akagira ikibazo cyo kudedemanga ijambo ry'Imana tubwira igice cya 4 cya 5 kudedemanga kwe gutuma asaba umufasha asaba yabwiye Imana ngo rituma undi aho gutuma undi ahubwo umufasha yego icyo nicyo gikwiye gufasha abakozi b'Imana banyumvise inenge umukozi w'Imana yiyiziho iya yiyiziho ntabwo iyo nenge itera Imana kumwirukana ahubwo itera Imana kumuha umufasha yego ubwo afunga kugatwara atware ni keza cyane none muha Aroni ariko n'uburi kudedemanga arakomeza Aroni amuhinduye nk'akanwa none rero Mose agira ikibazo cya kabiri cyo kuba ngo iyo azamukaga umusozi wa Sinayi yavagayo ubwiza bw'Imana bumurabagiranaho ariko kurabagirana icyo bita la brillantine icyo bita kurabagirana ngo kikagenda gitamuruka ufirameze uko agenda atinda imbere y'Abisiraheli ubwiza yamanukanye ku musozi kurabagirana yamanukanye kugagenda gushira icyo mukiza gutuma abantu bamusuzugura bavuga ati nibikabyo ajya ku musozi akavana y'ubwiza ariko bwabo burashize biranije kabyo atakira Uwiteka ngati Imana nawe uri kufite ikibazo
mfite ikibazo cyo kuba iyo naje ku musozi wa Sinayi tukabonana, ubwiza mpavana ni ubwiza butamuruka, evapore, muri evapora, yego, nicyo bita gutamuruka mu Kinyarwanda, biratamuruka ugashiraho simenye aho bugiye. Wambabariye iki kibazo ukagikemura, kuki nsuzuguza Abisirayeli? yego. Uwiteka aravuga ati noneho niba ibyo ngibyo niwe wazaga, yicecekere nanjye nzaza. Iyo niyo yavizita navuga, yicecekere nanjye nzaza. Haleluya! Nanjye nzaza, nzaza aho uri, nkubudike mu gicu gutya gifatanye, mvuganiremo nawe imvugo yumvikana. Uwo munsi nimbikora abantu bazahera ko bakwemere iteka ryose. Amen. Ndifuza umuntu neza amatwi uyu mwanya ngo Imana ize aho uri. Umaze iminsi ari wisanga, umaze iminsi ari wishaka, wisanga wisengera, wisanga aho wiherera, ariko ndayinginze nawe ni kwishyure, igukorere visite, nawe ni kugenderere izi wawe, urabureba nta gusigara uko wari uri, ntabwo ibigumu uko byari biri. Imana dufashe cyane. Kuva igice cya 33, kuva igice 33, mirongo ni miremire ariko ndasomamo mikeya. Reka nsome ndahera ku murongo wa mbere ngere ku wa 11. Uwiteka abwira Mose ati genda uvane n'abantu wakuye mu gihugu cya Egiputa ubajyane mu gihugu narahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo ko nzagiha urubyaro rwe. Nanjye ndatuma marayika akujya imbere kandi nzirukanamo Abanyakanani n'Abamori n'Abaheti n'Abaferizi n'Abahivi n'Abayebusi, mujye mu gihugu cy'amata n'ubuki, kuko ntazaba hagati muri mwe mujyayo, kuko muri ubwoko butagonda ijosi ntabarimburira mu nzira. Yego. Bateye ubwoba, kandi njye ndivugaho yo gusobanura impamvu Imana yashyizeho isanduku y'isezerano. Noneho tujye ku murongo wa 12. Mose abwira Uwiteka ati dore ujya untegeka utijyana ubu bwoko, ntumenyeshe uwo dutumanye, ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangireho umugisha. Nuko niba nkugireho umugisha koko, nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye, mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha, kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe. Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino, ikizamenyekanya yuko njye n'ubwoko bwawe twakugiraho umugisha ni iki? Si uko ujyana natwe bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi. Uwiteka abwira Mose ati n'icyo uvuze icyo ndagikora, kuko wangireho umugisha kumenya izina. Aramubwira ati nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Uwiteka aramubwira ati ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe, nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka, kandi nzagirira ubuntu uwo nzabugirira, kandi nzababarira uwo nzababarira. Kandi ati ntiwareba mu maso hanjye, kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho. Kandi Uwiteka ati hariho ahantu bugufi bwanjye, nawe uzahahagarare mu rutare, kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira mu busate bw'igitare, ngo utwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho, maze ngo utwikurure ikiganza cyanjye urebe mu mugongo wanjye, ariko mu maso hanjye ho ntihaboneka. Iri jambo nshaka kurivugaho mu buryo butatu. Icya mbere, Imana mu by'ukuri yajyaga iganira na Mose ku musozi wa Sinayi, ku buryo yigeze no kubyigamba mu gitabo cyo kubara, ubwo yakabukiraga Miriyamu na Aroni bamuneguye. Yamubwira iti Miriyamu we na Aroni, niki cyabateye kunega umugaragu wanjye Mose, kandi we tujya tuvugana imbona nkubona, akumva ijwi ryanjye, nta soni kumunegura. Urumva ko Imana y'ubwayo yihamije kukibonana na Mose, akumva ijwi ryayo, akareba mu maso yayo, akagenda agasubira akajyana iby'Imana imutumye. Hano rero ngo Mose yabwiye Imana ati ndagukeneye, ndashaka kukureba, ndashaka kukubona, niba nkugira umugisha rwose nanjye nkubone, hanyuma njye mbwira abantu ibyawe ariko nanjye nakubona.
Imana iramubwira iti Mose icyifuzo wifuje ni cyiza ariko ikibazo mfite ntabwo numbona uzabaho, yego, nta muntu mbonye ubaho, ku maso hanjye ntihajya haboneka. Umwami adufashe. Cyokora ubwo ngiriyeho umugisha ngo kumenya izina n'icyo uvuze ugenda gikora. yego, Genda uhagarare bugufi bw'aho nkunda kunyura. Haleluya. Genda uhagarare bugufi bw'ahantu nkunda kunyura. Hari ahantu bugufi bwanjye nawe uzahagarare ku Imana ifasha abantu tujye matwo babyumva ibi bintu. Nawe uzahagarare ku rutare, yego, kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira mu busate bw'igitare ngutwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho. Umva nawe ibaze kuba ushaka kureba umuntu wanabimusabye, ushaka kumureba mu maso, hanyuma akakubwira aho uri buhagarare bugufi bw'ahari bunyure. Yaba yenda kukugeraho ubwiza bwe butangiye kukurasa gutya, akagukinga ikiganza mu jisho, mu maso, ngo abanze atambuke. Nuko byagenze ngo kandi icyo gihugu ubusate bw'icyo gitare n'ibyo uzagushyiramo ngo utwikirize ibiganza byanjye mbanze ngende. Icyo gihe Mose ntabwo yasigaye uko ari. Uwo munsi Imana iramusuye, Uwiteka bwabwira Mose ati wibarize ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere, nanjye ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamenye. Kandi nyuma y'uko amena bya bisate by'amabuye Abisirayeli bamurakaje. yego, Uwo munsi Mose ntabwo yasigaye uko ari. Imana ishimwe cyane. Kuko uwo munsi icyo yashakaga kubona yarakibonye. Aravuga ati nubwo ntarebye mu maso ntacyo bitwaye, hakuno ndebye mu mugongo wayo, ndebye ubwiza bw'Imana. Kuva uwo munsi ntiyongeye kujya asaba ngo unyereke mu maso hawe, kuko yumva ubwo bwiza buhagije. Ndashaka kunyaruka nkagera mu Bacamanza ibice 13. Abacamanza ibice 13 umurongo waho wa 20. Abacamanza 13 umurongo ndahera ku murongo wa 19 mara kigere ku 20 nibura ni 3. Nuko Manowa yenda umwana w'ihene n'igitambo cy'amafu y'impeke abitambira Uwiteka hejuru y'igitare. Marayika ahera ko akora igitangaza, Manowa n'umugore we babireba. Nuko ibirimi by'umuriro biva mu gicaniro bitumbagira mu ijuru. Marayika w'Uwiteka azamuka mu birimi by'umuriro w'igicaniro, Manowa n'umugore we babireba. Bahera ko bagwa hasi bubamye, ariko nta wundi Marayika w'Uwiteka yongeye kwiyereka Manowa cyangwa umugore we. Ubwo Manowa amenya ko ari Marayika w'Uwiteka. Maze Manowa abwira umugore we ati nukuri turapfa kuko turebye Imana. Umugore amubwira ati iyaba Uwiteka yashatse kutwica ntaba yemeye igitambo cyacu cyoswa cyangwa icy'amafu y'impeke, ntaba yatweretse ibyo byose, kandi ntaba yatubwiye nk'ibyo muri iki gihe. Imana ishimwe cyane. Aya ni amateka y'umugabo witwa Manowa, ari we se wa Samusoni. Iki gihe Imana yagendereye umugore wa Manowa ari mu murima. Marayika aramubwira ati ugiye kuzasama inda ubyara umwana w'umuhungu. Uwo mwana w'umuhungu uzabyara ntimuzamwogoshe, ntazagire icyuma kimukora ku mutwe, kuko azaba ari umunazi uhereye kuva akiri mu nda ya nyina, niwe uzatangira gukiza Abisirayeli mu maboko y'Abafilisitiya. Ijambo riratubwira ngo kuko Marayika amaze kubivuga arigendera. Noneho Manowa aje, umugore amutekereje ibyamubayeho n'iby'umushyitsi waje aho ngaho, ngo Manowa aravuga ati no, ibyo sinabyemera keretse uwo mushyitsi aje nanjye akabinyibwirira. Wagira ngo wamushyitsi yari aho hafi, aravuga ati reka nze noneho. Wa Marayika koko abaragarutse araje, ahageze Manowa aramusuhuza aramubaza none se nimwe mwaje hano mu kanya? Ati ni jyewe. None se witwa nde? Ikiganiro kiri hariya muri iriya mirongo kirakomeye cyane. Dore ngiki kiri ku murongo wa 15. Wa 15 Manowa abwira Marayika w'Uwiteka ati udukundire ubukiraha
tukubagira umwana w'ihene. Marayika w'Uwiteka abwira Manowa ati naho nakwemerera sinarya ibyo kurya byawe, ariko niba ushaka gutunganya igitambo cyoswa ukwiriye kugitambira Uwiteka. Ariko ubwo Manowa yari ataramenya ko ari marayika w'Uwiteka. Nuko Manowa abaza marayika ati witwa nde, kugira ngo ibyo uvuze nibisohora tuzagukurura ubwatsi. Marayika w'Uwiteka aramubwira ati urambariza iki izina ryanjye, ko ari izina ritangaza. Bene data muteze amatwi ijambo ry'Imana. Ubwo Manowa yaganiraga na marayika atazi ko ari we, yagira ngo gusa bibe amashira y'ikinyoma, ibyo bita ku making sure, amenye ko ari we wasuye umugore we. Ariko aho amariye kumumenya, amubaza ibibazo byose, amusaba ko yamubagira ihene bakayisangira. Marayika ati sindya, simbikwemereye, ngaho basinye guhe uyitahane uyijyane. Marayika ati niba ushaka gutamba igitambo gitambira Uwiteka. Nibwo Manowa rero yatangiye gutamba igitambo agitambira Imana. Uwo munsi akigitamba, agiteruye ihene yashyize ku gicaniro, ngo umwotsi uzamuka ujya mu ijuru. Marayika azamuka mu birimi by'umuriro yinjira mu ijuru. Manowa rero n'umugore uko bakararamye babireba, bavanye y'amaso bahita bikubita hasi bubamye. Umugabo aravuga ngo mbonye Uwiteka Imana, ndabizi ndapfa tu, ntabwo ndi bubeho kubera ko mbonye Imana. Umugore aramubwira ati humura, ubwo Imana yemeye igitambo cyacu ikaba itubwiye nk'ibi muri kino gihe, ntabwo yabizanywe no kutwica. Imana ishimwe cyane. Nguko ku rugo rw'Imana bambe rwa Manowa, Imana yarusuye, nabo ntibasigara uko bari. Izina ry'Imana rishimwe cyane. Nibuke ko uyu mugore yahise yihana ibisindisha, yihana kurya ibintu byose bihumanya, kandi yari ingumba, ariko abyara umwana ari we Samusoni, niwe waje gucungura Abisiraheli mu maboko y'Abafilisitiya. Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 kugera ku wa 10, turebe ukuntu Imana iramutse kugendereye utasigara ukuri, utaguma ukuri. Yesaya igice 6 umurongo wa 1 kugera ku murongo wa 10. Mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishyizwe hejuru. Igishura cyayo gikwira urusengero. Abaserafi bari bahagaze hejuru yayo. Umuserafi wari ufite amababa 6, umuserafi wese yari afite amababa 6, abiri yatwikizaga mu maso he, ayandi abiri yatwikizaga ibirenge bye, ayandi abiri yarayagurukishaga. Umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati Uwiteka Nyiringabo arera, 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 isi yose yuzuye icyubahiro cye. Imfatiro z'irebe ry'umuryango ziranyeganyega, n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga, inzu yose yuzura umwotsi. Maze ndavuga nti ni ishyano ndapfuye we, kuko ndi umunyaminwa yanduye, kandi ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye. Kandi amaso yanjye abonye umwami Imana, abonye umwami Uwiteka Nyiringabo. Maze umwe muri ba baserafi aragaruka aza aho undi afite ikara mu ntoki ryaka, yakuje urugarama ku gicaniro, arinkoza ku munwa, arambwira ati dore rigukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe kugukuweho, ibyaha byawe biratwikiriwe. Numva ijwi ry'umwami Imana riti ndatuma ninde watugendera? Maze ndavuga nti ni jye, bari njye utuma. Irambwira iti genda ubwire ubwoko uti kumva muzajye mwumva, ariko mwe kubimenya, kureba muzajya mureba ariko mwe kubyitegereza. Ujye unangira imitima y'ubwoko, hindura amatwi yabo ibihuri, upfuka amaso yabo kugira ngo batarebesha amaso, batumvisha amatwi, batamenyesha imitima bagahindukira nk'abakiza. Imana ishimwe cyane. Yesaya aragira ati hari ku ngoma y'umwami Uziya umwaka yatanzemo, ubwe yahishuriwe Imana. Haleluya. Yahishuriwe umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende. Abona abamarayika b'abaserafi bayikikije, bayirinze, bayiteye icyubahiro. Imana nishimwe. Babivuze amababa yabo 6 n'icyo buri mababa yakoraga abiri. Hanyuma ngo agiye kubona, abona umwe muri ba bamarayika avuza ijwi rirenga asingiza Imana, avuga ngo arera, arera, arera. Uwo munsi avuze iryo jambo gusa, imfatiro z'irebe ry'umuryango, ubwo ni bene ziriya nkingi, ni fondation n'inkingi bikoze ibaraza, irebe ry'umuryango ziranyeganyezwa,
zinyeganyezwa n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga, inzu yose yuzura umwotsi. Bene data, aha ndagira ngo mwumve igitinyiro cy'Imana. Ibi bintu Yesaya yabihishuriwe kubera ko Imana ishaka kumusura, ishatse kumugenderera kugira ngo imutegure maze imuhamagare imukoreshe. Nibwo Yesu avuga ngo ayiwe ndapfuye we, mbonye ishyano, iri ni ishyano ndapfuye, kuko ndi umunyaminwa yanduye, icyo ni kimwe, kandi nkaba ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye, kandi amaso yanjye abonye umwami w'Uwiteka nyir'ingabo. Nshuti zanjye, mwumve ijambo ry'Imana, murumva ko ahangaha Yesaya yatakishwe nuko ubwe ari umunyaminwa yanduye, kandi ko atuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye. Bivuga ngo iki bene data? Biravuga ngo nubwo tukiri mu isi tugituranye n'abanyabyaha, nta kundi twabigeza, nta n'ahandi twajya, ariko ukwiriye kumenya yuko iyo utandujwe n'ibiguturukamo wowe ubwawe, wanduzwa n'ibyaha uturanye nabo, ukorana nabo, ugendana nabo. Niyo mpamvu abera mugomba kwirinda, mukirinda mu rungano muri kumwe. Simvuga ko utaziga ngo wigane n'abanyeshuri, simvuga ko utazarangura cyangwa ucuruze, ariko ugomba kwirinda ibikwanduza, kandi ukamenya ngo igihe cyose hari ibikwandurije mu bantu muturanye cyangwa mu rungano rwawe cyangwa mwaganiriye, hakwiriye kugira ikarari gukoraho rikaguhumanura mu mwanya w'amasengesho. Mu gihe wegereye Imana, ntugume uko wari uri, uko guhumana ukakuvanwaho. Izina ry'Imana nirishimwe cyane. Agitaka cyo gusa ati ndapfuye we, mbonye ishyano, mbonye Imana kandi ndi umunyaminwa yanduye, ngo muri ba bamarayika umwe muri bo aragaruka, araza kura ikara ku gicaniro, arimukoza ku munwa, ikara ryaka. Bene data, ende wundi wabyemera? Nubwo yaba ngewe uri gukozaho cyangwa mwene so, arimukojeje ku munwa, ngo aramubwira ngo guhumana kwawe kose kugukuweho. Mana ishimwe. Iri ngiri rigukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe kose kugukuweho, ibyaha byawe biratwikiriwe. Imana ishimwe cyane. Nuko Imana ikoze ibyo, ngo ijya nk'ari iritangarika ku ruhande, ngo iratangira yitakisha ko yabuze uwo gutuma. Umva ariko ako kantu, ngo Imana yitakisha ko yabuze uwituma. Ndatuma nde? Ninde watugendera? Yesaya ubwe ngo ahita avuga ngo ndi hano, aba ari utuma, tuma jyewe. Imana ishimwe cyane. Nshuti zanjye, dore turashaka gukorera Imana. Muri mwe harimo umuhamagaro, hari abibitseho amasezerano yo gukorera Imana. Nimwinginge Imana ibanze itume marayika wayo akura ikara ku gicaniro, ari gukoze ku munwa, gukiranirwa kwawe gukurweho, ubone gukorera Imana. Nagiye mbivuga kenshi, n'ubu ngubu biba bigarutse rwose. Bantu mushaka gukorera Imana mutaratunganywa, ni ikibazo gikomeye cyo kubona narakivuze bihagije kuko Imana yabimpaye, ntabwo ngisubiramo. Soma ijambo ry'Imana muri Daniyeli igice cya 10. Daniyeli igice cya 10, ndasoma umurongo wa 8. Igice cya 10 umurongo wa 8, ariko reka mbere ku wa 7. Ninjye gusa wabonye ibyo neretswe ibyo, ariko abantu twari kumwe ntibarakabibona, ahubwo bahinze umushyitsi cyane, barahunga barihisha. Nuko nsigaraho jyenyine, mbona ibyo byerekanwe bikomeye, sinasigarana intege, kuko ubwiza bwanjye bwampindukiyemo ububore, ndatentebuka. Ariko numvaga ijwi ry'amagambo ye, nkiryumva ngo nubamye, ndarabirana nk'usinziriye. Nuko haza ukuboko kunkora kurambyutsa, kumfukamisha amavi n'ibiganza. Imana idufashe cyane. Haleluya. Uyu ni Daniyeli bene data, muzi wajyanywe i Babuloni, akigayo amashuri ya kaminuza, kugeza ubwo abaye umuyobozi w'umujyi, aba n'umujyanama w'umwami Nebukadinezari. Hanyuma abonye Imana imukujije, ngo asabira bagenzi be bajyanye kwiga, babandi bihanganye mu masengesho, abasabira imyanya y'ubuyobozi, kandi barayibaha. Daniyeli rero igihe cyaje kugera, nyuma yo guhishurirwa iby'umwami Nebukadinezari, ibya Berushaza no gusobanura ibyo yeretswe,
nyuma y'ikiganiro cye na Dariyo no kugeragezwa mu rwobo rw'intare, nyuma ya Kuro yaje kugira iyerekwa, yaje kugira irindi yerekwa ngo hari mu mwaka wa 3 wo ku ngoma ya Kuro umwami w'Ubuperesi. Daniyeli wahimbwe Beluteshazari hariho icyo yeretswe kandi cyari icy'ukuri, aricyo ntambara zikomeye. Amenya icyo aricyo, ibyo yeretswe biramusobanukira. Ubwo arihamiriza ati muri iyo minsi jyewe Daniyeli namaze ibyumweru 3 ndira, nta mutsima naryaga nubwo ari mwiza, nta nyama cyangwa vino, ntacyo nasamiraga kandi ntabwo sinihezuraga. Kwihezura ni dessert cyangwa kwinyuza, kugezaho ibyo byumweru uko ari 3 byose byashiriye. Ku munsi wa 24 rero w'ukwezi kwa mbere nari ku nkombe y'uruzi runini rwitwa Hidekeru, nuko ntereye amaso mbona umugabo wambaye umwenda w'igitare, yari akenyeje izahabu nziza yacukuwe Ufazi, kandi umubiri we wasaga na yasipi, mu maso ye hasaga n'umuravyo, amaso ye yasaga n'amatabaza yaka umuriro, amaboko ye n'ibirenge bye byasaga n'imiringa isenwe, kandi ijwi ry'amagambo ye ryari rimeze nk'iry'abantu benshi. Imana ishimwe, haleluya. Uku nguku ijambo ry'Imana rivuga niko yamubonye. Amubonye rero yatubwiye ngo aho yari ari aho yasigaye wenyine, abo bari kumwe bose bahinze umushyitsi cyane, barahunga barihisha, ahasigara wenyine. Abona ibyo byerekanwa bikomeye gutya ari wenyine, ntiyasigarana intege kuko ubwiza bwe bwamuhindukiye nk'ububore. Bene data, icyama Imana ikagusura ikakwihishurira ukayihishurirwa, ntabwo wasigara ukuri. Iyo Daniyeli avuga ati ubwiza bwanjye bwampindukiye nk'ububore, aho wowe uyibonye wakomeza kuvuga ngo ndi umunyamasengesho, wakomeza kuvuga ngo ndi umunyempano, wakomeza kuvuga ngo ndi umwigisha w'igitangaza, aho wakomeza kuvuga ngo ndi uyu n'uyu mu myanya iyi n'iyi. Reka data, ngo ubwiza bwe bwamuhindukiye nk'ububore, yikubita hasi amera nk'upfuye, aratentebuka ntiyasigarana intege. Imana idufashe, ararabirana nk'usinziriye. Ukuboko kw'Imana kuramubyutsa, kuramubwira kuti humura Daniyeli mbwa gukundwa, byuka weguke usindagire ngo tumweho. Imana ishimwe. Cyangwa Uwiteka akagusura ukamuhishura ukamenya ko yaje, ntiwaguma ukuri. Dusoreze mu byahishuriye Yohana igice cya mbere. Ibyahishuriye Yohana igice cya mbere niho tugiye gusoreza. Guhishurirwa Imana, gusurwa n'Imana ntigusige uko waruri. Imana ndimo ndayisaba ngo ibyo bintu bikore, isura abantu bayo, kandi si abantu bayo gusa, ndavuga mwese muri rusange, umuntu wese ku rwego rwe. Imana imusure, kuko nibikora ntabwo uzaguma uko waruri. Igice cya mbere umurongo wa 9, ariko reka nsome wa 17, indi yose ubanziriza nibyo ishaka kuvuga. Gusa kamere ku wa 12, hanyuma wa 17 niwo uriho ijambo nshaka. Nuko mpindukira no kureba ijwi ryavuganaga nanjye, mpindukiye muri ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura, kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza. Umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa nka shelegi, n'amaso ye yasaga n'ibirimi by'umuriro. Ibirenge bye bisa n'umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda. N'ijwi rye ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Mu kuboko kwe kw'iburyo yari afashe inyenyeri 7, mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi. Mu maso he hari hemeze nk'izuba iyo rityaye. 17 rero mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye, anshyiraho ukuboko kw'iburyo, arambwira ati witinya, ndi uwa mbere kandi uw'imperuka. Amen. Andi magambo yamubwiye hepfo n'aya ngaya yabanje, cyose tubyihorere. Icyo nshaka ni ukubabwira uko yabaye amubonye, uko yamerewe amubonye. Naho nshaka gusoreza uko yamerewe amubonye, ngo yikubise hasi nk'upfuye, amushyiraho ukuboko
maze atangiye kuvugana nawe. Reka mpereye kuri Yesaya, nkavuga na Daniyeli, nkavuga na Yohana, no kwa Aburahamu hirya. Murabona yuko Imana iyo yashaka kuvugana n'umuntu yaramusura ikamugenderera, ariko yamugeraho akamera nk'uhwereye. Niko byagendekeye Manowa, mwabyumvise. Abo bose rero biravuga ko nawe Imana ikugendera ikagusura, ubwiza bwayo bukakubonekera, ntabwo waguma ukuri. Kandi iyo imaze kubona ari uko bigenze, niyo ikurambura ikiganza ikaguhembura. Twabyumvise kuri Mose ayibwiye ngo nyiyereka wese, igushyireho ikiganza, ikuzanza mu ruhembuke, ibone kuvuga icyo yashakaga kuvuga, ibone gukora icyo yagombaga gukora. Ariko icyo ngusabiye, ntusigare ukuri. Nkwifurije kugenderwa n'Imana mushiki wanjye mwene data, nkwifurije gusurwa n'Imana muri ino minsi, nkwifurije ko Imana yanyura iwawe, yahagera ikagira ibintu ihindura. Ndabikwifurije, nihanyura nihagenda ntabwo uzasigara ukuri, hari ibizahinduka. Ndagira ngo dusengere icyo cyifuzo n'iri jambo numvise twaganira, ngo nkubwire ko Imana ikugendereye utaguma ukuri. Nyuma ya Mose yagendereye Yosuwa kuri Yorodani mu gice cya 3, niho tubisanga muri Yosuwa igice cya 3, iramubwira ati ejo mu gitondo nzakwiyerekera kuri Yorodani ngo ukuze imbere y'Abisiraheli. Ni igice cya 3:5 cya Yosuwa. Ejo nzakwiyerekera kuri Yorodani ngo ukurize imbere y'Abisiraheli. Abisiraheli bari bamukenetse, ntawe wumva bamusuzugura, bumva nyine umusaza wabo Mose, umubyeyi wabo yaragiye, batumva Yesu icyo ari cyo. Ariko ngo Imana imubwira iti buretse nzagikemura, ejo nzagusura ngo ukurize imbere yabo. Namwe Imana ibagire neza. Mwene data nshuti yanjye uteze amatwi ukunda ijambo ry'Imana, Imana ikugirire neza nawe, kandi uhumure. Iragusuye, irakugendereye. Reka dusenge Imana. Mana data twese uri mu ijuru, ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Ngushimiye ubuntu bwawe, ngushimiye imbabazi zawe, ngushimiye ineza yawe, ngushimiye ijambo ryawe ryiza, iryo wahumekeye kutweza, ngo rijye riduhanira gukiranuka, ridutunganye, ritweze. Haleluya! Rigeze umuntu ku rugero rwiza rukwiriye rushyitse. Ijambo ryarambwira ngo kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibikwiriye byose. Mana yacu, Mana y'ukuri, ndasenze kubwo abari bateze amatwi ijambo ryawe. Fatagije nabi iki cyifuzo kugisengera, ngo umuntu wese wumvise ijambo ryawe umwiyereke, umusure. Haleluya! Kandi umusura kaguhishuka akamenya ko ari we wahageze, rwose ntasigara ukwari, ntaguma ukwari. Ndagushimiye kuri Imana iva gusenga kwacu, kandi kubasha gukora ibintu byo ngusabye mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Bakunzi b'Iyobokamana TV, nimwakire neza ijambo ry'Imana, kandi mukomeze muri sharing, mukore subscribe ku Iyobokamana TV, mukomeze mudushyigikire kugira ngo dukomeze dukore uyu murimo w'Imana. Pastor, mu gusoza kumwe abantu babyifuje, n'ubundi mwakongera mugatanga nimero za telefone. Okay. Nimero zanjye za telefone ni 0788 47 00 65. Ni nayo iri kuri WhatsApp. Nasubiramo 0788 47 00 65. Mande bamugisha mugubwe neza. Amen. Murakoze cyane.